amashimwe cyane twakire Nepomuseni. Ya shuti ya Shadibu igarutse ngo reka ndi shuti ya Shadibu cyane. Buriya niyo mpamvu mwabonye kuva namenyana na Shadibu, niyo mpamvu mwabonye muri iyi minsi kuri Medisere yaranitseho ngo kakaze. Ariko ntago ari we honyine nageze couple zigatandukana. Menyanye na Linda, couple yiwe na Zaba nawe yaratandukanye, none barasubiranye sha. Ari abantu bagiye bamunteranyaho ngo ntacyo yankurikiyeho, ngo nimbe na Zaba afite ubwanwa. Niba ari ubwanwa nanjye 2050 nzaba mbufite. Ariko abantu mukunda abatipe kubera ko bafite ubwanwa. Hari akantu mutazi ku bwanwa. Niba ufite sheri ufite ubwanwa, menya ko ukundana n'umusinzi. Uzi ko ubwanwa butera icyaka? No. Agishori ku bantu bagufi. Buriya iyo umuntu mugufi ari kurya, iyo umuntu mugufi ari kurya ahaguruka. Ariko guys, nimujya mwumva ibintu mvuga, mujye mumenya ko ahantu nturuka ari danje. Ahantu nturuka twigize guterana abaturage b'akagari bose, twanzura yuko tugiye gutora umuntu uzajya urwanya Rwasera mu mudugudu w'iwacu. Barebye basanga ni njye njyenyine usigaye udateza Rwaserera. Barambwira bati ni we tugiye gutora. Barantora, barambwira ati haguruka ugeze imihigo n'imigambi ku baturage nk'umuyobozi ugiye kurwanya Rwaserera. Ndahaguruka ndababwira ni njyewe nk'umuyobozi ugiye kurwanya Rwaserera, umuturage uzaserera n'undi tuzahita duserera. Mwandogoye narababwira ku bantu bagufi, umuntu mugufi iyo ari kurya ahaguruka aho yaririye ibiryo byamaze guhinduka intungamubiri mu mubiri. Kubera ko umuntu mugufi yariye ibiryo bigera mu nda mu gihe gito. None abantu babyibushye, Melissa, bonsoir. Buriya Melissa aramusazi wacu ntabwo twamwemerera kumutiza ubwiherero. Umuntu mugufi wacu abagomba kujya kuri regime akananuka. Kubera ko Melissa aje wacu ntabwo twamutiza ubwiherero. Ubwo aguyemo akura hero kubutera imuteruramo. Agishori, by the way, iyo umuntu mubundi nkuko abaturage baba mu gihugu kinini bavuga bati turi mu gihugu kigari, n'amaraso y'umuntu byibushye abavuga ati turi mu muntu mugari. Noneho iyo agiye gutembera, amaraso y'umuntu nanutse yagiye gutembera agaruka yose, hari n'igihe agarukana n'andi yagiye ahura nayo mu nzira. Ariko amaraso y'umuntu byibushye yagiye gutembera harimo yasigara kubera imvune z'urugendo. My name is Nepomuseni.